Amahitamo se ngo navuka turarya ibi n'ibi. Yes. Yesu, umwana we wasanga yinywera inshyushyu gusa. Umuntu wavukiye mu kiraro cy'inka cya Yesu nawe, ariko yaraducanze. Yavukiye mu kiraro cy'inka, anywa inshyushyu mu bukwe bwe, kandi ahita ahindura amazi divayi. Buriya kandi ubundi ikintu yari gukora bitewe n'ahantu yavukiye. Ubundi yari gufata amazi akayongera yawuruta. Yawuruta, aya yariyororetse rwose. Hano yageze ngo ese yatumye ko ari umukonyine. Ubundi Yesu ari kuzakora ari umukonyine. Yesu ubundi yari uwo mu Mutara. Ubundi ni uko ab'i Kigali dushyuha, ubundi Yesu yari kuba ari uwo mu Mutara. Ariko njyewe abanyakigali barantangaza iyo babishyushyemo. Kandi abo mu Mutara biturije.